sha nzababwira nitahire njaho njya ndahazi nzajya mwijuru nciye mu rupfu nciye mu mva mutagira ngo amakuru njye sinyafite ndabizi ko nzapfa mubwira imana yabishatse yakuvanaho wicaye yabishatse yakumanura yabishatse yakuzamura yabishatse yaguha ubucuzi yabushatse yanabishatse yabukwambura yabishatse yaguha abana yabishatse yabakumaraho genda ubaze yo businge uri kubivuga genda usome igitabo cya Yobu urasanga imana nta kitamuhaye ariko mu kindi gihe satana amusabirije imana avuga ati nukuri nanjye ndabizi ko akiranuka ariko reka nemera geragezwe imana yabishatse nta kitakora ku muntu ibyo bindi mwigira ni free rero abantu mutinga n'abantu musamba n'abantu munywa mayoga nimuyanywe vuba kuko karaje kabe enimara si binistansip imugende muyanywe vuba kuko karaje kabe igeze mu sengera avuga ati reka nze nkubiteho ingufuri nitwuwiteka ko ntarabona ko muhimbira ku matwi mucengezamo utuntu twa santimetero zingahe ko ntarabona washyizemo ferabeto ko muhimbira kutuntu mucengezamo twinshinge bazamura hano nawe ko ntawe ndabona wagiye mugakinjira ahantu mwimwinuza akavuga ati nimunkubitemo ferabeto ahangaha mu mukondo muyimanuremo ko ntawe ndabona wagiye ati nimunkiremo ferabeto ahangaha mu gutwi bintu mwigira ni uko abarifura ibintu murimo ni umurengwe ariko byarangiye avuze ngo ibintu byose ni ubusa reka mbabwire waba ufite akazi keza ni ubusa katarimo kubaha imana byose ni ubusa waba ufite icyubahiro ni ubusa kitarimo kubaha imana byose ni ubusa waba uri umushumba ushumbye ayo mavuta si ikindi atarimo kubaha imana ni nk'amamesa ni nk'ubuto netiko tasiti fore dirayi imana ibwiye ngo genda ubambarize ndetse sinabasha kubagira nk'iki kibumbano ese sinabasha kubacucuma ese sinabasha kubashyira ku murongo ese sinabasha ni iki cyananira itegereze igenda ubabwire neza ko ndi imana ibasha kugira ikirema kandi ikagikomeza nshatse nabamaraho reka twongere tubasuhuze mwebwe mwese aho muherereye mu mpande zose z'isi amahoro y'imana abane namwe mwebwe abakunzi b'ihumure tv witeka imana abaha umugisha nabizi ndabaramutsa mbabwira ngo witeka bishimisha ibyishimo biruta imyaka mwababarijwemo kandi witeka abashumbusha iby'inzige zariye muhabwa umugisha n'uwiteka kandi ihumure riganze muri mwe kandi amahoro n'umugisha uwiteka atanga nta mubabaro yongeraho biba ari byo bibagwiraho bisakare muri mwe n'imiryango yanyu no mu byo mukora wewe wakoze subscribe ndagushimiye kano turayikora nawe nuri umugisha kandi utureba ariko byarushaho uyikoze aho ugakandaho rwose kandi ugasheyaringa dufite isengesho rya saa sita z'ijoro dushima imana yaturinze muri uwo munsi tunayiragiza uwo twinjiyemo ndetse dufite n'isengesho saa kumi n'imwe ariryo bita niba ture twibature cyangwa ijyamo isengesho rya mu gitondo bana natwe ntabwo dutinda rero kugira ngo twinjire mu kiganiro neza reka dusenge twakire umuntu mubona imbere ya kamera mumenyereye njye namuhimbye izina ariko singe warizanye ahubwo aho nyuze hose niko numva bavuga kabaye siroga y'abantu benshi umuntu muratunga nka ko wafashwe ryari mwami imana yacu turagushimye dushimye ineza yawe dushimye kugira neza kwawe dushimye ubuntu bwawe nta yindi mana dukesha umwuka duhumeka duhumeka umwuka w'abazima umwuka w'abazima ntibyoroshye uwuhumeka wese ntabuhumeka umwuka w'abazima abari guhumeka umwuka wo mu byuma imana iborohereze abari mu bitaro imana ibagire neza bumve ibisengesho ryabo ibakize iborohereze bana natwe muri iki kiganiro tugire neza twiyereke tuyoborwe nawe ntabe ari twebwe bw'umukara waganze mu izina rya Yesu Kristo twese tuvuge ngo amen njyamba basubirishamo ngo amen ari muri ariko twabwiye kukwakira ku ihumure tv maze cyane umwana mu rugo abaye uwo mu rugo abaye umwana w'ihumure hano ni mu rugo kumva naranezerewe kuhaba imana ibahe umugisha akazi ndi kumva hanze hasa nawe kakugezeho ese mwafashwe rya gufatwa se ntabwo rega njyewe muramvuga ngo ikibazo si ugufatwa ahubwo ikibazo ni ukutamenya ko umuntu yafashwe utimenya ko wafashwe rega niba akajya babifata muri angire bidakwiriye kumvwaho uzajye kwa muganga urebe
muganga arakubaza yo wafashwe ryari wafashwe ute urumva meze like urumva bimuha umurongo mwiza wo kuba yatangira kukuvura no kugukonsulta rero abantu murushaho kwikonsulta mureko ko mutafashwe nge ni konsulta buri munsi kandi mbanumva imana y'amahoro iri kumwe nanjye usanga arafashwe neza gumamo yeah right niba arafashwe neza rwose imbaraga n'amavuta gumamo natwe arukuntu Yesu yadufashe ako nusanga yamfatishije umugozi harukuntu Yesu yadufashe ari rwa nakifuje ko nawe ufatwa mu rukundo rwe izangoi ni urumba wena no zezane ningoi ningoi kubimbata yerwose yenduwe nawe nuwanje aha kugezite iteka ryose umukunzi mwiza adufashe neza wafatwa yafatwa nawe umukunzi agufashe nuwe Yesu nazareti Yesu Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye akabura nta waduteye inkunga tukajya muri studio yewe tukaririmba kare dufite indirimbo tuba twarahinze abose habuze iki ko ngira ngo habure umwanya yetse niba haruka ahanjye nabuze amafaranga ako amugana mfite indirimbo zibitse nahimbye ako nabuze amafaranga pe ubwo bakubwire nanjye uzambwira urumvi umuduteye inkunga tukajya muri studio aya majwi urumva ya tata tabahihumure ihumure komera rero ndagumye ase ari abantu basi ukomeje kubona bafashwe nabi bari kurekurwa n'amaboko y'umwanzi si njyanezezwa n'umuntu mpamagara akambwira ati ngiyewe numva ibyaha bimeze nabi ari muhamagaye numva yewe ni benshi meze nabi nsengera nyingingira imana meze nabi gutya gutya narabikunze kuko intangiriro y'uruhara n'amasoso niko numvishe abo dukomokaho bavuze yego numva ngo intangiriro y'agakiza nuko aturi ibyaha kwanza abanze umenye ko ibyaha bihari banze wumve ko bihari numara kumva ko bihari ufata inzira nziza yo kureba ikintu wabishuka hanze uko expose satani nawe niko yigirayo bibira abantu turwanye satani nawe azaduhunga amen rero iyo habonetse umuntu kwatura isengesho muri zambaraga z'Imana nabwa bubyutse buri muri wowe biragukorera hanyuma byamara kugukorera ukagira urwego uvaho ukagira umujyaho nawe ukegera Imana ikakunda naho kubarwari kubarwazi barwayeho oya kubarwazi barwayeho umuntu wese yirinde kurwazwa n'Imana ariko imurwaje imurwaye niba ngo yifuze ko Imana yamuha mu ruhande cyane kuruta kuba Imana yamwegereje kumusomera kuko amaboko y'Imana ateye ubwoba harije tubivuga nigeze kubona umuntu avuga ngo ariko Imana ngo ntago Imana ari umugome ya right irica ariko ikanakiza mbere yuko ikizirica kandi ubwo ubivuga wasanga agira umwana iyo yakosheje amucisha akanyafu ubivuga mba numva ko ashaka kwirengera ashaka ingingo imurengera abashaka ingingo imurengera we yamwivuga Imana ko iteye ubwoba ndacyabisubira izaza ntizaceceka kandi umuriro kwikuzabuyira imbere sawa ibintu byo kuvuga ngo tuyihengekereze tuyite ko ari umugwaneza yego ni umugwaneza Dawidi yavuze ijambo ndarikunda aravuga ngo nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza ngo kuko imbabazi ze zihora iteka ryose ariko nindi yigize avuga aravuga ngo itinda kurakara ariko itinda kurakara ivuze ngo umuntu yatinze kuza ngo aba yaje itinda kurakara ariko irarakara ni Imana ifuwe bana we Imana tubyihore ndayitinya ku rwego utakumva rari iri jambo ibarwaje barwaye niko kantu tugiye kuririra Sandra muri no minsi ni bantu ki ni bwoko ki Imana irwaje ariko irwaye ni umuntu wese uri gukora ibyangwa n'amaso y'Imana kubiguhaye umwuka wo guhumeka nuko kurwaza kuko ishatse yana gutana muri moruke nigize babwira ngo ntago hari sengesha ubu ngubu nahinduye ho gato kuvuga ngo ndashimira Imana ngo ndagushimiye Imana ko mpumeye ku mwuka w'abazima na yamashimwe muri dutanga mu nsengero ndashimira Imana ko mpumeye ku mwuka w'abazima ariko nkwibutse ko umuntu wasaze uri hara ku muhanda uri kugenda muri za ruhururagira cyane nigezemo n'umudamu 15 kuri 15 numba ntumiwe ufite ikibazo cyo mu mutwe ari muri ruhururu ari kugenda nta kuzuba muri sama nko mugiye nk'ikije ubundi kwa gatandatu arimo aragenda akora geste nk'aho ari kuyuhagira muri bordire yambaye ubusa buri ubusa nta nakantu nakamwe noneho rero nuriya nawe arimo arahumeka umwuka w'abazima ariko urumva afite ikibazo hano rero guhumeka umwuka w'abazima ntabwo bihagije kuvuga ngo Imana ndagushimiye ko mpumeka umwuka w'abazima kandi ndi muzima
God. Rero ako kantu kukunta Imana iguhaye umwuka wo guhumeka. Nshuti hari abandi batatse barayinginga bati waduha no kuramuka biranga. Nta kintu twatanze ngo dukunde turame. Ni ku wacu yavuze bano dukomokaho. Haravuga ngo nabantu batageza ayo mahirwe nabo si kubgabo. Rero uwo mwuka uri guhumeka, uwo mwuka ukubereye nka moteri iguhaye kujya gukora ibibi ishatse yagukuramo. Iyo tubivuze abantu nago babyumva. Ariko Imana nukuriteye ubwo udatinya Imana Bibiliya iratubwira ngo tuyikorera dutinya kandi duhinda umushyitsi ibaze none no gutinya ariko kongeraho n'akantu ko guhinda umushyitsi uzi guhinda umushyitsi ntacho watanze mwana wa Adamu ntacho zatumye urindwa bigezaho ndumva Imana iduhaye amahirwe yo kuba turiho ariko tukujya ngo tugeze kwa rubu nuwagiriwe nawe nawe ujyushimo uwo mwami Ababyeyi beza bitandaga baragiye wowe abo waruzi na butamenye bagiye ureba umugenda Bero nta bintu byinshi icyo narimvuze kirumvikana ndanezerewe mama iturwaje iturwaye ushobora kuba wambaye hari abambaye ubusa ariko kuba wambaye ntago biguhaye agahenge ko kugira ngo biguhe uburyo bwo gukora ibyaha Sandra uracyari umukobwa uteganya kujya mu rugo ese nk'umuntu ugisengera abantu divorce zo mu ibanga uzumva ute cyangwa ari wazimenya wowe njya nirinda kuvuga ibintu ntaragira ku rwego rwabyo akujya basengera yego tabasengera ziri hejuru cyane divorce za mu bantu abantu babana kababana hanze mo nabari kumwe ziteye ubwoba kuburyo umuntu utarashaka ubaye udafite ikintu imana ivuganye nawe byaguhuza no kuzashaka niba hari ikintu giteye ubwoba ni ibintu by'imibandire y'abantu bubatse mu gihe nk'iki biteye inkeke ndavuga kuri bamwe harimo nabandi imana yubakiye bambi babayeho neza ariko abenshi urabireba ugahita wibaza ngo mu izina rya Yesu ukumva wirukanya abazimu kavuga utabazimu bashye kuko biri ku rwego ruri hejuru cyane kandi rubi ku buryo nk'umuntu utarashaka adasenga we bizana mugura gushaka uko azavuga ati ni ukugereho nkareba cyangwa se wanabireka nka byarahariya bikarangira urumva rero harimo ikibazo gikomeye mu bigingo ntabwo numva nshaka kubivugaho kuko sinarwubaka ariko c'est leur experience ibyo ndebesha amaso biteye ubwoba ko hariho bivugwa ko baba bemera bagata n'ingo bakaba bajya no kuba ba ndashatse ariko kubera poster runaka mfite binyemerera ko ngomba gushaka kubera iyo poster ariko muri spiritual roma sinkunda umwe kuba nahura n'umukobwa cyabwo nkunda kuba nandi kumwe n'umuhungu mugenzi wanjye ako buryo muri angle na poste mfite akazi biri ngombwa ko nshaka bifasha intera y'uko wabyagira no mu bakozi b'Imana kubera ko ari umukozi Imana agomba gushaka ariko muri we ntabwo yiyumva mu mukobwa kutiyumvamo umukobwa uvuze ati yumvamo umukobwa se byiza yumvamo umugore agashaka umugore atari uko ashatse ari uko yagaragaze ko inyuma ashatse ari cyitirira atabakunda se kuba wenda ataba bisobanuye neza adakunza abakobwa cyangwa akunda abagore cyangwa akunda abakecuru utinganye oh come on ari wo wamworetse kandi yitwa umukozi w'Imana nkawuhagurutse muri no minsi ya none ukase wahagurutse usagurutse ubu uhagurukijwe kera utaranaremwa ahubwo uri gutwikururwa nawe bine ko nabivuga uvuze ikintu okay ni besa ni iki impamvu tuba twaguhamagaye uri mu bantu basengera abantu kuturusha twebwe abanyamakuru twebwe uri abantu bitangaza amakuru duhamagarwa benshi n'abanyabibazo ndashaka ko tuvuga ibi ndashaka gushyira hanze uyu ndashaka kugira ariko mwe muhura n'abanyabikomere hari umuntu se mwamwarahuye we ngira ari uwo maje guhura nawe tukirwana nawe ariko Imana irimo iragenda ikora imirimo hari uwo mwamwarahuye ufite igikomere nk'icyo cyo kuba
afite urugo ariko bashinganye urugo ari umutinga abantu batwumve neza impamvu mba niseguye gutyo nuko nzi ko abantu benshi dufite ukuntu twumva iyo umuntu avuze ikintu undacyumva ukundi muvuga ku bantu muvuga kuki tuvuge ku nyamaswa z'Imana tuvuge ku nganya muvuga ku bakozi b'Imana tuvuge Kadafi tuvuge kuki tuvuge Kadafi yaragiye deja ubu turavuga ikizo tuvuge kuri Yesu Yesu ntago twamuvuga turamuvuga ariko ntitwamuvuga n'ubundi tutifashishije abantu kuko ni wo mushinga ukomeye yaje ku investisomo yaje mu isi kugira ngo zibone ubugingo kandi nacyo gishoro cye hanyuma umbajije ingingo numva muri ngiye ngari ntari busobanureho cyane ariko ngari kuko kwisobanura byafata igihe kinini niba hari ikintu kiriho giteje inkeke kandi abantu batabona ko giteje inkeke kuko wenda nubikora nta uri bukubaze ngo kwakoze ibi ni ikintu kitwa ubutinganyi kandi kiri very and very dangerous kandi mwibanga sibanga biri hanze ibanga sibanga ni kibanga ni ikintu ukora wenda ntikizamenyekane rero niba ibintu biri gukorwa openly nta banga rihari rero uyu mwuka w'ubutinganyi kuvugaho ndawuvugaho se numva bibaye nyine yemvuze ngo biba byinshi ngoma numva bibaye nyine ngiye no kuzimya mikoro ubundi ngo umwanya oya nanone na n'untaro ndi kwivugisha ikiriho nduvuga ngo ni umwuka uriho cyangwa se ni umwuka wadutse uza mu bantu noneho uza mu bantu satana azana ikintu cyo kwijijisha bamwe bakavuga ngo niko twavutse ngo dufite hormone ngo za wenda niba ari umukobwa akaba ati ngiye mfite hormone z'abagabo cyangwa se za gihungu niba ari umugore niba ari umugabo akavuga ngo ngiye mfite hormone z'abakobwa cyangwa se za gikobwa kandi koko wabireba no mu buryo busanzwe ugasanga hari umuhungu ushobora kuba ateye nk'umukobwa afite akajwi nk'ak'abakobwa aragenda yiryagagura nk'umukobwa arimaringa nk'umukobwa nuvuga ngo wamureba ko kukuyeho ibintu bimugaragaraho ko ari umusore ako ukabona koko muri we afitemo akantu k'agakobwa noneho ukabona nanone hari umukobwa wavutse inyuma ari umukobwa cyangwa se mu miterere yari umukobwa ariko wareba muri karakteri ukabona afitemo ikigabo ukabona nyine afitemo iki bintu donc imyitwarire ya kigabo ibintu byose ukabona ni kigabo ikindi bityo ukabona ni kigabo uyu ibi bintu rero bya genetique by'imiterere ya kimuntu satani abyuririraho akaza mu mitwe y'abantu kuko ibintu byose biraba ngo uko umuntu atekereza niko ari abantu banyihanganire nutekereza kuri nk'ihene uzabayo mu mutwe uzaba ihene me nutekereza kuri inka uzaba inka mo nuvuga ngo ikintu utekereje kuri cyo donc nutekereza icyo utekereje ko usa nacyo cyangwa umeze nkacyo niko ugenda satani akaza kwinjira mu bitekerezo y'abantu kuko akenshi atera mu bitekerezo nkunda kubivuga cyane ko ibintu tubona hano hanze biba byaratangiriye mu bitekerezo bitangira mu buryo buri spirituel bikazagaragara mu buryo buri fiziki noneho uriya muntu akabanza akaganizwa satani akamwereka ukuntu avuga nk'abakobwa yimuharinga noneho na karakteri satani akagenda amubwira ati noneho isanishe n'abakobwa kuko abahungu usabawe agakurira muri ya cya gikunde cy'abakobwa cyangwa se muri ya myumvire y'uko ari umukobwa yajya yireba akabona mu miterere y'uburyo bigaragara akabona igitsina n'icy'abagabo imiterere y'ubwanwa buri buze kuko ntabwo biri buze kubwanwa buri buze by the way hari n'abatabugira ariko ndeka mbwira abantu iki kintu mbabwire ngo uko bisa kose iyi mana y'amahoro imana idushyira ku munzani bobo imana iradupima ku rwego uramutse urebye ukuntu imana idupima ntushobora kubyumva iradupima ku rwego rukomeye wasanga uko nguko yakuremye aricyo gipimo yagushyizeho kugira ngo nukinesha nasomye ikirambo Yohana yanditse donc imana Yesu yabwiye Yohana mu byahishuwe aravuga ngo unesha niziriya nzandiko z'aba yagiye yandikira ari amatorero ya Sarudi na Yerusalemu na za Philadelphia hariho ahantu hasi aravuga ngo unesha akababwira n'ikintu azagororerwa unesha nzamugira inkingi yo mu rusengero rw'Imana yanjye unesha nzagira gutya nzaba ni promise n'amasezerano Yesu yatangaga icyo ndi kuvuga rero ntaguhanesha umuntu utarwanye kandi intambara yose uko imeze uba ugomba kuyirwana kuko ari wowe murwanyi watorewe kuyirwana niba ngo ahari yo waba uri kurwana nayo niyo ku mubiri wawe notama wasanga ariyo ku mubiri wawe wasanga ariyo mu miterere yawe utabizi ntabwo uzajya kurwana intambara y'ubucuruzi kuko ntuzacuruza ntabwo uzajya kurwana intambara yo muri leta kuko nturi umupolitisiye wasanga ikomeye uri kurwana nayo ariyo imiterere yawe impamvu mvuze ngo uvuze ku kintu numva kiri buze kuza kumfata umwanya reka uyisobanuraho ni hamwe satani yinjirira akabwira abantu ngo uko uteye nuko umeze birakoburije kujya kubaha cyangwa se birakoburije kubaho gutya dufite abakobwa birirwa bambaye utuntu tw'udusengere bameze batyo ngiye biki ni biki ni biki ariko itwara gihungu
nanjye ukuri imbere ndi umwe mu bantu mbere nashyiraga amagapantaro kanje nane n'ibiki byose natambuka ukabona rwose ndavayibinga gihugu wabyumvishe niyo mpamvu abantu banankurikire niba hari umwuka ndwanya nivuye inyuma n'ibintu yunguye kubera iki mba numva nshaka kubwira abantu ngo musigeho ngiye kwicaye imbere ndi urugero rwiza ko nta kintu nshobora kuza kubwira umuntu kitamereyeho niba byose ubona abantu baba bavuga ngo yangu uri kuvuga imisatsi ngo uzayishyiraho ngiye narayitunze nzayishyiraho narayitunze nzatobora naratobora imwe ngo hari urwego narenze Yesu yamfashagira neza mvanayo rero abagiteze kugira ngo nzasubire ntabwo bizakunda icyo rero ndi kuvuga ntabwo ndwanya umwuka w'ubutinganyi ntawuzi njya nibuka hari ikigo nigize kwigaho ntari buvuge kubw'umutekano wacyo cyabagamo utuntu twinshi nanabwira abantu wenda ko urumva binjyanye kure cyane cyabagamo utuntu twinshi burambwire n'ababyeyi badukurikiye ko abana babo benshi bapfira muri hariya mu masegondere abenshi bapfira mu aho ngaho kugera ku rwego njyewe wihoreye byansabye ko aho kugira ngo abantu banyumve neza niyo wazi uri umuterankunga inshuro miliyoni ifite abana miliyari ukambwira ngo urashaka gutera abana banjye inkunga bajye mu kigo cy'isingo bazarinda bapfa bari iritireti batiza kandi ari byo bakunda kuko hari ibintu nge nabonesha amaso bintera ubwoba ndavuga ngo aho kugira ngo ntware umwana wanjye mu kigo cy'isingo yazarinda saza atiza kubera iki kubera gutinya ukuntu umuntu apfa mu mutwe ni Yesu wadutaruye yarakoze rero ikintu nari mvuze ndi kubwira umuntu dukurikiye ushobora kuba yiyumva gutyo ubwire ngo arekeraho iyo tuje hano abantu banyihangane ntabwo mbanje kubwira abantu bose hari umuntu umurokokera kuri iyi kamera njye nigize ntangazwa n'umuntu wigize ahamagara mbwira ati ati wavuze ku bintu by'ibisatsi ni benshi bamumagara ati wavuze ku bintu by'ibisatsi ati nanifite gahunda yo gutabara izuru ariko ndumva mbivuyemo ati n'andi maherena ndayafashe nyataye muri wese ati wa mugana ati ndirebye ati ndavuga wa ibi ni ibiki ubundi wamugana amafaranga nyafashe nkaguramo ibintu nkagaburira imfubyi uwo ntarokotse se ntabwo mba nshaka benshi mba nshaka umwe uwo rero ni feedback nziza yuko nabonye ko ibyo nari ndi kuvuga hari umuntu byarokoye abyumvishije yahinduye mindset kandi biramukorera biraba ngo kirazira kwiririmbishisha iki n'ibiki marigarita n'ibiki byose tubikwiyimbishisha imirimo myiza urumva ngo yahindutse neza according to the bible rero icyo ndi kuvuga ahangaha ngo umuntu wari ufite iyi mindset avuga ngo ngiye ngo niko naremwe ngewe uko nteye naguha ibintu facts nyinshi zakwemeza ko ibyo bintu ndi kukubwira bishoboka ariko kuki se meze gutya abyumvishije ngo ukuntu umuntu atekereza ni kwari nutekereza ko uri umuhungu ugomba gukora nk'abahungu ni uko nguko bizakugendekera kubera ko iyo associatinga nabo uzashiduka nyine muri wowe ariko byagenze wumve nyine nta nawe wabaye umuhungu nawe ugiye kujya gutereta abakobwa kandi uri umukobwa niwishyiramo ngo ngiye ngo ndi jingo ndi niga abantu ngo abajama banjye wiri kuko ngiye muri segondere abantu babizi bazajya muri komantari babishyiremo ahantu nize nabyinanaga na gurupe y'abahungu gusa kuri uyange yabaga ari abasore babaga ari abasore siniya fo siniya fayive siniya sekisi kandi ngiye ndi mu siniya tu siniya turi wabyumvise wari iji siniya fo siniya fayive ngo nari hejuru cyane ndi mu basore abakobwa utanyegereza ikintu bita abakobwa wabyumvishije kubera ko wakwiyumvamo ko nanjye yagwenda n'ubuzima kwakunda umuntu yayi defending ukumva wabaho wirwanaho nkumva ndi kugrowinga umwuka wa kigabo wo kwirwanaho esprit de combat donc kwakunda uwumva ngewe icyazo icyo ari cyo cyose nakirwanya binjyana muri abo ngabo nkumva nibo bantu twakiyasosiya nabo nkumva nibo banjye ahubwo nkabona abakobwa n'abantu bataye umutwe nkabona n'utuntu twabo tw'utujije nk'abantu mind nka ziriya ubundi biba bimeze bite umuntu w'umukobwa abaho cyari gutorora inzara gusa nta kindi kintu cyaho wabyumvishije hari rero undi mwuka byubaka muri wowe uko utekereza gutyo ukagenda ubigurowinga muri wowe ushiduka wiyumvamo ko nawe wabaye umuhungu yego on one side wajya gutereta abakobwa wabyumvishije cyangwa se on the other side ukumva nyine ni uko ngo icyo ndi kubwira abantu bakiyumve uko umuntu atekereza ni kwari rero mbwira umuntu uri kuri kamera nonaha imana iducishije ahantu kugira ngo tuze turebe ko twakicara nk'aha byibuze hagira umuntu umurokoka ku bwacu ntabwo ari benshi n'unyumva ukumva ntacyo ndi kuvuga witurize upowe ufunge wikomereze niwumva atari ibyo wikomereze ariko hari umuntu umwe neva no uba uri kumva rero ikintu mvuze ikintu nagira ngo mbivugeho ni umwuka uzi ariko imana yanga ni umwuka wo kwigomeka imana niba yarakuremye uri umugabo uri umugabo niba yarakuremye uri umugore uri umugome uri umugore niba ngo ikintu cyo kuza kwiyubakamo ikindi kintu itari cyo ni ikintu cyitwa gusuzugura imana no kwigomeka ku mana ni icyaha icyaha nibwo bugome nicyo bibiri ivuga kumva ngo imana yarakosheje kundema gutya yakaba yarakizeho igitsina kimeze gutya cyangwa se yakaba yarakizeho amabere yaba yayakuyeho ikaba igituza kigize yakaba yaragize gutya akaba yaragize mu mutwe wawe utangiye kwiyubakamo indi yego
nibyo bintu bibayeho muri iki gihe kandi bigiye gukurura isi cyangwa se n'igihugu akaga nimvuga isi igihugu kiri mu isi n'ahantu hose urabyo no mu itangiriro na hehe ahantu hari umwuka w'ubutinganyi akaga karara njambwira abantu ukuyeho ko ari n'icyaha Imana yangu ese reka nkubaze bobo bibera bango ubusambanyi ubwabo n'icyaha Imana yangu nuka ko gikorerwa imbere n'inyuma no hita wibaza ikirenzeho cyitwa ubutinganyi cyo icyanga birenze ku muntu wese yabitekereza no tekereza niba utangiye kwibakamo icyo kintu cyo kuvuga ngo byanze mu rugo ndagaruka kuri yangingo warumbajije umbwira uti ni gute umuntu asigaye ajya gushaka atari ugushaka ahubwo ari ukwiyitirira urwo kugira ngo agire inshingano runaka dufite abantu bari mu ma office kubera ko bazi ko posta afite muri ibyo biro adashobora kuyijyaho urugero niba leta civile nta leta civile urusingo ndabona sinzi niba hari ubaho bango uba ugomba kuba uri marie uko byagenda kose ntabwo ugiye gushaka kubera ko wakunze cyangwa se aricyo gihe ugiye gushaka kubera inshingano bango ushobora cyangwa se ugiye gushaka kubera ko ntushaka gutakaza iyo poste n'ujya gushaka rero wifitemo aka kantu n'ubundi uragenda uza n'umugore umeze nka rido wiki yitiriro uraho ngaho w'akantu ko gukingaho abantu bajya bavuga ati kana karubatse kandi uriya mugore muganiye yakubwira katubatse dufite nkatwe dusengera abantu kenshi usanga umuntu aza kakubwira ati pe nibajya abana twumva nta muntu tuvuga izina ni ingero tuba dutanga kugira ngo wese yisangemo umuntu araza kakubwira ati ngiye kuva n'abana n'uyu muntu anyambika impeta ati pe ukuyeho ko nzi ko imyenda yanjye iba mu cyumba cye donc ati twararanye umunsi ararahara kubera umunaniro n'iki nanjye ndaraho ngati bukiye ahita ambwira ati noneho buriya njye ndimuka njye kuba hari wamwegerarereje ati namwegerarereje ikaza wabyumvishije kuko ati nsengera mukozi w'Imana noneho abenshi yamamu njya ngaruka ku bahanuzi ntumuriro uzotse abahanuzi umuriro uzotse ikintu bita umuhanuzi ubanza ari wa wundi w'inyuma ntago ari uraho imbere kuko imbere haza barakayaga ntekereza ko Imana izafata abahanuzi abita abahanuzi ikabashyira nk'inyuma ahantu inyuma bawumva neza kuko umuhanuzi niwe muntu ushobora kugera mu buzima bwawe iyo ari umuhanuzi muzima yabwubaka ari umuhanuzi mubi yabusenya ku buryo uzi n'uko ubuzima bubaho n'Imana ibaho ugasanga benshi kwa kafite uwo mwuka w'ubutinganyi muri we kandi ntashaka gutakaza akazi agahita agurira umuhanuzi bobo ngo ati noneho kiriya gikobwa mbona cyasamye reba ukuntu kimbwira ko Imana yavuze ko tugomba kubana kuko we ntari bujya kugutereta ko nta marangamutima afite ntazaragutereta gute ntari buze ntimurajya kuri deti kuko ntabwo muradetingana kubera ko we ntabwo muri bwicarane kubera ko iyo umwegereye amera nk'umuntu uri guhandwa ntabwo muri bukorane nta kintu kiri nta konekisi iri bubeho hagiye gukora itegeko riva ngo Imana iravuze ngo uriya muntu niwe mugomba kubana baba bakobwa bacu ubona aho bibera aho ngaho baba bari aho nta bwenge bwinshi nta masengesho nta kiyaga agahita bati yo umuntu w'Imana aravuze ngo Imana indemeye wabibonye noneho yaza yakugana ngo ati kandi Imana yari yaravuze washaka Imana yabivuze nibyo nababwiye ukayibura washaka n'ahantu yavugiye ukahabura uyu muntu kugira ngo Imana izure ubugingo bwe n'ubuzima bwe n'urugo ni ibintu biri kure cyane birashoboka ariko ewa 98% ku ijana ntabwo bishoboka kubera ko mu mutwe w'uyu muntu ntabwo ari umugabo mu mutwe wiyizemo akarungu nawe atingwa n'abandi wabyumvishije yego rero ni ibibazo bikomeye kuko ingo nyinshi abenshi nk'abo tujya dusengera ntabwo ari benshi cyane ariko barimo zitukwamo nkuru abwirwa benshi akumva bene yo niba bitakurana kubera ngo bikomeretse ariko abenshi bubatse ari nka rido kugira ngo famiye kubera ko imyaka yo gushaka yageze ndamuhaguruka ariko kudashaka ariko kudashaka ariko kudashaka bamenye umwuka uri muri uyu muntu wabizumvishije hakuye umuhungu wacu uko adashaka hakuye umukobwa wacu uko adashaka sinshingana afite kuko kwenda nibere rwa ni gukorera Imana ndetse ko nanjye ndi hafi kuhita mbabwira nka batere dutumvitazi uri kumva ntago si yindi nshingano afite yamuziti Yesu umusirikare ngari muri misiyo si ikindi kiraho araho tu washaka ingingo afite amafaranga afite imiryango imushyigikiye afite icyo wakibaza umuntu uko adashaka abana twenda twarahasorinze na nimutse tujyahasorinze ugashaka ingingo none umuryango ukageraho umuhagurukira ukavuga ati va hano ugende uradusebeje nta muntu w'iwacu ugeza kuri imyaka atarashaka ntibamenye ko hari umwuka umwije inyuma abyumvishije bamenye ko yinjiriwe uyu muntu arajya gushaka kubera pressure ntabwo ari wowe n'umukobwa wo kujya gutereta urasa neza urasa nabike ntabwo umwanya aribonere arashora ikintu bita ifaranga na mariage yihuse nawe rero ahure n'uwo mukobwa uraho w'ikizaho ngo nawe ushaka ikanzu y'umweru ahita yirukanga abyumvishije rero iyi mariage n'ujya kwireba uzasanga uyu muntu ari rido yashatse akantu ko kwiproteja kugira ngo famiye imukureho amagambo
bagabanya kwirwa bamushyiraho pressure wabyumvishije rero nkatwe gusengera abantu uyu mwuka urimo cyane mu bantu bubatse usanga umuntu afite umugore ariko yikundira abagabo ni iki bibiri bivugaho Sandra bibiri bivugaho ikintu gikomeye no mwitangiriro kugiye cya Aburahamu na Loti na Sodoma na Gomora byari ibintu bibi cyane kugira ha bamarayika ba itangiro 18 mu 16 usomye inkuru yose niho ahantu usanga bamarayika bagiye gutembe kuko ibirego bya Sodoma byabyarageze imbere y'Imana abantu biriko bavuga Sodoma iraturebeje Sodoma ibintu byabyaha bibi byaha Imana abantu ndashaka kujya kwimanukira ngo ajya kura n'ibintu bavuga Sodoma koko ari byo tari bigeze Imana ahantu hakomeye cyane Imana yohereza bamarayika bakiri kugenda genda bajya kwa Aburahamu ibyo ni inkuru bagezeyo abagabo batingaga abandi muri Sodoma baza birukanga bamenya ko kwa Aburahamu hari abagabo batigize batinga mbese bakiraho baza birukanga bahageze babwira abantu abagabo bari he batubwiye ko bajana Aburahamu ati ntaba hari ati basohore basohora abagabo tuze baze turyamane nabo niko birivuga noneho Aburahamu aravuga ati ntago bashobora gusohoka kuko mfite abakobwa b'amasugi ntago biri bukunde ndabaha abakobwa banjye ngo bakore ibyo bashimushaka ariko abagabo mubareke abagabo baranga ati iki kigabo naho nsanze muya nkuru ndatangara ntanga babaravuga ngo babwiye Aburahamu ngo iki kigabo bari kubwira ngo iki kigabo ni igisuke wane kigize ijyano ryose cyaje ari igisuke ako kigize igitegetse anga gute kitari kutwumva baramusunika inkuru ni ndende ariko bigera ku rwego Aburahamu yazanye akobwa barabanga burundu noneho birangira abamarayika babonye ko ibyo bintu biri serious babahuma amaso babagamo ngo byari birangiye burundu ari naho havuye umwanzuro direct wo guhita ngo tugiye kurimbura aha hantu babaza Aburahamu ati ni bandi ufite anga ati mfite abakwe n'ibiki ariko umwanzuro ufatirwa ngo kurimbura Sodoma rero ahantu hose hagaragaye umwuka w'ubutinganyi nta mahoro yigize hasi njya ndeba abantu ibintu bikora ntago dufite nubwo ngo umuntu yemerewe gukora icyo ashaka sava ariko ntago bikuraho amahame y'ijambo ry'Imana kandi Imana uko yari iri mu gihe cy'itangiriro nuko tubivuga abantu bakavuga ngo turimo turabahahamura Imana ukuntu yari iri mu itangiriro nikiri muri 2024 ni nako izahora kuri 2000 ngahe igihe cyose uzashakira Imana yo mu mujyi niyo Mana yo mu cyaro nzajya mbibabwira nimushaka mwe kutabyumva ariko nzajya mbibabwira iyavuze ngo ntugasambane ntukice niyo yavuze ngo ntugatingane njya nibaza ikintu cy'abantu kikanyomera niba ngo ni umwuka uzukihisha mu bantu kuburyo umuntu akora iki uri proud yo kurimba kuri proud yo gukora ibyaha uzi ko uyu mwuka ukuyeho nuko ari cyaha ari nibintu umuntu akora bikamwangiza umubiri burundu tushaka kwibaza umuntu arabikora umubiri ukangirika ku rwego n'abaganga barakuvura ariko hari etape bagera bakakubwira ati no bugiye genda wirwane ubwo nyine utege wemera urwaje kuko hari ingingo mu mubiri zicikana ku buryo umuntu atongera gusubirana rero ikintu ndi kubwira abantu none aha ngaha niba unadukurikiye ufite urugo n'ubucocero wiremeye shyira amavi hasi Imana ikiza ibibembe ni nayo ibasha kukwirukanaho uwo mwuka twese twari kumera uko mu mitwe yacu byari kuba bimeze iyo tumera gutyo Yesu adasabye ariko hamwe no gusenga Imana yagiye yica ibintu byinshi muri twebwe biba bivuze ngo ukuntu umuntu atekereza niko ari Imana iturengere cyane Yesu atugirire neza reka dusome ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya ibice 18 ijambo rikumvisha ko byose bishoboka donc ni ijambo nshaka kuvugaho gatoya kugira ngo wumve ko ibintu byose bishoboka turi ibibumbano Imana ni umubumbyi uko byagenda kose umubumbyi agira access ku kibumbano ashaka yakijanjagura akarima ikindi gishya Yesu aturengere cyane biravuze ngo ikimenyetso cy'umubumbyi n'ikibumbano cye Yeremiya 18 ijambo ry'Uwiteka ryaje kuri Yeremiya rivuye ku Uwiteka riti haguruka umanuke ujye mu nzu y'umubumbyi niho nzakumvishiriza amagambo yanjye nuko ndamanuka njya mu nzu y'umubumbyi ndebye mbona arakorera umurimo we ku ruziga nuko ikibindi yabumbaga mu ibumba gihombera mu ntoki z'umubumbyi maze aribumbisha ikindi kibindi kimeze uko ashaka maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti yemwe ab'inzu ya Isiraheli mwe mbese sinabasha kubagenza nk'uyu mubumbyi ni ikibazo yankunda kubabwira ngo hari amagambo ari muri Bibiliya abantu benshi batagikunze gusoma ariko yuzuye ukuri kwinshi Yesu aturengere cyane nshaka ko tuvuga gato kuri aya magambo y'Imana cyangwa se kuri iri jambo ry'Imana nyisemeshwa n'imirongo irenze umwe ariko ni ijambo ry'Imana
shako turivugaho gatoya bango imana yageze igihe ibona ko mu Bisiraheli harimo utuntu n'utundi ibona ko mu Bisiraheli harimo utuntu twa harimo utugeso harimo imico ingeso myinshi ibintu by'ingeso zitazwi ibintu tamenyaho byatoraguwe imana ibona mu Bisiraheli uko yabahamagaye bageze igihe bizana hazamo imico itandukanye y'abanyamahanga bageze igihe biremera izindi imana imana iri mwijuru ibona umuntu witwa mu Bisiraheli niyo ndushyi ya mbere iyo kandi ariwe muntu akaba ari umuntu w'umudendezo imana ihagurutsa iramwanga ngo Yeremiya kuko cyari igihe cy'umuhanuzi Yeremiya iramwanga Yeremiya ntago ndi butuma undi muntu ndashaka gutuma wowe kuko tufitanye ibintu byinshi reka mabwire ibintu ntago ari buri muhanuzi wese uvuga ibi imana igira umuntu ihagurutsa ikagira umuntu ihagurukije kuvuga ibi ni kimwe nuko nange mpagurukije kuvuga ibintu uba ngo buri muntu wese imana igira ukuntu imuhagurutsa ibitewe n'akazi n'inshingano imana imuhaye imana ihagurutsa Yeremiya kubera ko undi wenda atari kubishobora bitewe nuko twese mu kirere cy'umwuka ntago tungana kwizera kwacu kugiraho kugarukira buri muntu wese afite uko angana mu mwuka imana ihagurutse yemeye ngo Yeremi haguruka nkutume nkwereke haguruka umanuke kandi ibintu giye kukubwira ndashaka kukwigishiriza mu nzu y'umubumbyi ntago nshaka kukwigishiriza mu isoko sinshaka kukwigishiriza ahantu gukarubana ndashaka kugufata nka kwitaruza nka kumanura ahantu hawe nyine nka kwereka ukuntu ndi imana ishobora ibintu byose hanyuma igera kuri Yeremiya ngo manuka ugende ku nzu y'umubumbyi nkwigishe nkwereke hanyuma nkuhereze message unshirira Abisiraheli sigaye mvuga nkabona ntago bumva sigaye nsha muri Kanaka naciye muri Kanaka ntibumva nsha muri Kanaka ntibumva ariko uko bimeze kose ahari nimara kuguha message nkaguha full package urayizamuka ugende ubambwirire Yeremiya yumvira Imana aramanuka ngo aragenda asanga umubumbyi arimo arabumbira ikibumbano cyangwa se arimo arabumbira ikibindi cye ku ruziga Imana iturengere usomye mu gitabo cy'umubwiriza usanga ubuzima turimo ari uruziga barakubwira ngo akagozi kataracikira simbizi ngo sinzi ngikingo ngo ikibindi ngo kitara ibi bintu turi ubuzima turimo ni uruziga hari igihe kigera bugahagarara hari igihe kigera rukifunga hari igihe kigera bikanga ubuzima tubayemo ni uruziga Yeremiya aramanuka agiye asanga hari umugabo uri ahantu mu nzu wenyine afite ukuntu ibitekerezo bye biri kumubwira bitewe n'ikibumbano afite mu ntoki ze afite ukuntu yabumbye ikibindi arangiza agishyiraho urugara afite ukuntu yabumbye ikibindi ashyiraho utuntu tw'udutako ariko akigifite mu ntoki ahari birashoboka ko yavuga ngo iki kibindi nakiremye nkikunze cyangwa se ivaze nayibumbye neza birashoboka ko yarimo yirata imirimo y'amaboko ye ariko Bibiliya yavuze ngo Yeremiya akiri kubyitegereza akiri kubihanga amaso yirebera ukuntu umubumbyi mbese afite mbese aneshejwe nacyo yirebera ukuntu umubumbyi arimo akitegereza ngo agiye kubona mu kanya nk'ako guhumbya cya kibindi kiramanuka cya kibumaro kikupita hasi biravuze ngo gihombera mu ntoki ze ijambo rirambwiye ngo Imana ibaza Yeremiya ngo warebye witegereje genda umbarize no mbere yuko Imana imubaza ngo wa mubumbyi arongera afata cya kibumbano aragifunga neza arongera amenamo amazi arongera mbese akandi bumba arongera afata iforoma cyangwa ikindi kintu arangije arongera forumamo ikindi kibumbano cyiza kimeze nk'uko ashaka Imana ihita ibaza Yeremiya ngo no hita uhaguruka ugende umariza umwisiraheli haguruka ugende umariza abisiraheli babaze ngo ndababaza mbese ntago nabasha kubagira nk'uriya mubu nka kiriya kibumbano mu ntoki z'umubumbyi Imana iturengere niba wicaye ahantu uvuga ngo hari ibintu bidashoboka reka mabwire ibintu bidashoboka abantu ku mana birashoboka ntanje so nimwe itacika mu gihe cyose waje ukikubita imbere y'umubumbyi ntanje so nimwe itakuvaho igihe cyose waje ukikubita imbere y'Imana nta marara atagenda igihe waje ukikubita imbere y'iki y'Imana nta kintu na kimwe kitaguhunga igihe cyose waje wanze imbere y'Imana ukabwira ngo ni ukuri ndumva hari ukuntu ndemerewe ndumva nshaka kuruka Imana iturengere ndashaka kubisanisha rero n'ibintu twiyemeramo umuntu akabyuka mu gitondo ati ngenda komeye n'ikimenyimenyi bari abantu bataye umutwe Merutse kumva umuntu numva aravuze ndavuga ntuwite undinde kumva ibi bintu yumvishe donc hari igihe umuntu avuga ijambo ndakaba ngo mwaramutse wowe ukumva avuze ibindi bintu bindi bitandukanye umuntu yaravuze ngira ubwoba ahantu ari impagaze mbira Imana nti ibyo bintu urabutabyumvishije wa mana kuko watumara watumerera nabi Imana iturengere cyane Yesu we kambaze uyu muntu nkurikiye
wiyumva wingana iki uri ku cya kipimo urumva wiyumva bingana iki ese iyo wicugushije ukiyumva bese wumva urimo ibikini biki wumva bikurimo nta kindi kintu kikurimo uretse inyama n'amaraso kandi bibiri nambwe ngo byose bimeze nk'amazi aseseka ntayorwe jya mu mubwiriza yigize avuga ngo nukuri ni Salomo arandika rwanga ibintu byose ni ubusa kandi numwe bibiri ivuga ngo yatunze ibintu byinshi pe na bibiri iramuhamiriza ko mu bantu bose bambaye nta nubu nta urambara nk'ukuntu Salomo yambaye mu bantu batunze abagore Salomo arimo mu bantu batunze amasho Salomo arimo mu bantu barabanyabwenge Salomo arimo ariko byarangiye avuze ngo ibintu byose ni ubusa reka mbabwire waba ufite akazi keza ni ubusa katarimo kubaha Imana byose ni ubusa waba ufite icyubahiro ni ubusa kitarimo kubaha Imana byose ni ubusa waba uri umushumba ushumbye ayo mavuta si ikindi atarimo kubaha Imana ni nk'amamesa ni nk'ubuto netiko tasti for the dry Imana ibwiraye ngo genda ubambarize ndese sinabasha kubagira nk'iki kibumbano ese sinabasha kubacucuma ese sinabasha kubashyira ku murongo ese sinabasha ni iki cyananira itegereza igenda ubabwire neza ko ndi Imana ibasha kugira ikirema kandi kagikomeza ishatse nabamaraho nkaremye abandi Imana yigize ibwira Mose iramubwira ngo mo iki kintu kiracyimena umutwe mana we iramubwira ngo mo shingiye ko nari mfite gahunda yo kujyana abo bantu Kanani ariko mbaye nisubiye reka mbamarire hano mu butayu ahubwo nzongere ndema abandi bantu ku myaro zabo cyangwa ndebe ukuntu ni yaranja nshaka ikindi gisekuru kinyuba musabwira Imana gati uramenye ye ndabizi kuri uwiteka ngahigarure igarure rero ni Imana ibasha kwica ni Imana ibasha gukiza ni Imana igaburira ni Imana isonjesha ni Imana yambika ni Imana yambura ni Imana igabira umuntu ni Imana imunyaga ni Imana ishiri kuzimbiga kura ugende ubaze hana ibintu tuba twigira ni furi Nesha ibintu twigira ni furi yemera kutwara imodoka mu muhanda yanabyemera ukayikatisha munsi yawe ikakwica yemera ko wurira moto yanabyemera moto ikitura hasi ikakugwa hejuru nigize ndako kimanuka ikomeye Imana igigisha ko ari Imana pe ndayibona ukuntu nagiye munsi y'amapine y'imodoka mwami Yesu motara agacikamo kabiri njye nkasohoka munsi y'amapine y'imodoka nta bitaro nagiye muretse kunshisha muri sikanari bwasanga nta kibazo nagize ngo si ibintu wabyumva rata kandi hari umuntu unyerera muri dusha kararapfuye ngo se wararumbwira iki ni ukuvuga ngo jyewe namaze kumenya ko Imana iri hano hejuru yakurekuye nta ngingo n'imwe yakurengera Imana yakuvanyeho amaboko nta muntu n'umwe wagufata ikintu cyose uri kwigira n'ibyo wigira uri hanze uri mu gihugu uri mu ntara uri mu mujyi urakize urakennye uratunze ntutunze ntibindeba icyo nje kukubwira ni uko iyi Imana y'amahoro yabishatse yavuga rimwe twese tugashira yabishatse yavuga rimwe twese tugakira yabishatse yavuga rimwe twese tukaba bazima yabishatse yavuga ngo nkumira ibyorezo mu gihugu cy'u Rwanda yanabishatse yavuga ngo he nuko nguko mbishoshe ibwira Yeremiya ngo genda ubambarize ese sinabasha kubagira nk'iki kanangere masome butagira ngo nayanjye Mana data wa twese. Maze ijambo ry'Uwiteka rinzaho riti yemwe ab'inzu ya Isiraheli. Mbese sinabasha kubagenza nk'uyu mubumbyi. Ese ariwe ndireka mbabaza. Ubundi mubona aha amahoro atariho hari icyo bacumuye kirenze. Hanyuma se twe tuyafite mubona hari icyo twayihaye kirenze. Ikintu ikunda nasomye Yesaya 36:6. Uwo nkunda kandi nishimira ni umukene ufite umutima ushenjaguye n'ijambo. Mu bintu byose hazamutse kwikakaza. Imana yigirayo. Birafuze ngo Yeremiya akimara kwitegereza uyu mubumbyi abona ikibindi yari afite ivaze cyangwa ikintu gushaka ikibumbano yari afite ngo kiramanuka kiramucika gihomera mu ntoki ze reka nkubwire Imana yabishatse yakuvanaho wicaye yabishatse yakumanura yabishatse yakuzamura yabishatse yaguha ubucuzi yabushatse yanabishatse yabukwambura yabishatse yaguha abana yabishatse yabakumaraho genda ubazeyo businge uri kubivuga genda usome igitabo cya Yobu urasanga Imana nta kitamuhaye ariko mu kindi gihe Satani amusabirije Imana avuga ati nukuri nanjye ndabizi kakiranuka ariko reka nemera geragezwe Imana yabishatse nta kitakora ku muntu ibyo bindi mwigira ni furi rero bahantu mutinga n'abantu musamba n'abantu munywa amayoga nimuyanywe vuba kuko karaje kabe enimara si binistansip imugende muyanywe vuba kuko karaje kabe igeze mu sengera avuga ati reka nze nkubiteho ingufuri nitwiteka muri korari ndumva ibibindi nkumva amazangandi ubwo ntago ndi kwamamaza ndagera muri korari aho kugira ngo mbone korari wenda ex nkasanga harimo uruganda rw'inzoga ndi kureba bambaye uniform nkasanga biyambariye imipira yanditseho ubwo wususeho rwa ruganda rwa zazindunwa
ndi kureba mu bashuma nkasanga aho kugira ngo bahagare nkabona ubuzizi mo baratuma ukakuruhimbi ihita ivuga iti ndaje njyewe nk'umubumbyi nkubitaho ingufuri n'ubundi hagiye gufunguka ndeba n'ubundi rekanegekeho murajya hese nakataraza kazaza nyuma y'ibi mubona turavuga mukaduhindura abasazi ngimana ngo ni nyemwe ngimana ngo ni nyabuntu ngimana ngo simwicanye komera genda ubase Nebukadinezari wowe uri iki cyangwa igitabo cy'abami ngo ugende usome Nebukadinezari ntumurusha icyubahiro yari umwami uyoboye afite ubwami bukomeye avuga ati Babuloni yanjye okay yikubita mu gituza avuga ati Babuloni yanjye we avuga ati dore birabigwa yo we this biriho kubera ko mbitungishije yo we dore birabuza nabiri kwiga neza yo Babuloni yanjye ndumva nyigejeje ahantu rwose Babuloni yatambuka abantu bati kacikacikaci umuso umwe akorera rikomeye imana hiti muca kungo mu myaka 7 yabishatse yakuryamisha mu bitaro ni nge muzikabura ukabura n'uzajya gukarabye imyaka 7 umwami ajya mu mishyamba imyaka 7 arahurungura wariye ibyatsagira ate se warishije akorate Gendo bazihene zazuduzi wanyu mu byaru zibazuti ko muri ja mukahebeba birangira bigenza bite ntagende zijya kuri toilette zirahurungura ko no busirimu no gushaka kumvikanisha umwami arahurungura ishatse ya yeswe ishatse ya iri imani bazereme ngo gendo ihitimuke ngo ihutumbariza abinzu ya Israheli abantu binzu ya Israheli mu Rwanda abantu binzu ya Israheli Texas abantu binzu ya Israheli he kuko ibasha kujya neza abisiraheli bafite imiti imibone ahari no wunyumva uri Uganda uri hehe uri hano hirya hangaha uri hose wateretseho uri kwihumure gendo mbariza abinzu ya Israheli ugize umugisha ho gufungura nyumva fatiraho iyarure vuba kuko umubumbyi hano hejuru ameze nabi umubumbyi afitanye ikibazo n'ibibumbano turabivuga ngo sinzi ubona aherutse ajya muri commentaire ngo ariko ngo uyuwe ngo ukirebera agakiza mu bitambaro ngo n'imisatsi ngo nazanatirere ngo arababaje ababaje wowe ahita ashyiraho ngo kandi ngo imibiri twambaye ngo izabura ngo twe ngo tudekoranga imibiri ngo izabura ngaho nyumvira nk'iyo business urimo ninde muntu muzima ushobora kujya kubaka inzu yo kumusenya abona kurutana Ninde muntu ushobora kujya kwangiza amafaranga ajya kubaka mu gishanga hasaze ko bazayisenya ari muri miliye muri bahita gute manegeka Ninde muntu ushobora ninde urabizi ko umubiri wambaye uzabora utaye hagahe wagiye sukashira mu mpfubyi ko Yesu yavuze ngo nimwibikirimi ubutunzi bwanyu henyanzi nje sibitagira ngo uyu mubiri ngo twambaye ngo uzabora nyine icyo uvuga n'ukuri uzabora urunya rujya rucaha ruhinguka uzabora Uzaba rutitengwa rufite nyashi uzaba rutitengwa rufite amatama meza umubiri wambaye uzaba rutitengwa rufite amatwi meza umubiri wambaye uzaba rutitengwa rufite munda zero umubiri wambaye uzaba rutitaye ngo nari mfite umugongo mwiza umubiri wambaye uzaba rutitengwa nari mfite ibirenge nk'ibya ruganzu wamaze umubiri wambaye uzabora nabo baraciyeho Nabo baciyeho Imana ibwirereme ngo gende umpariza b'inzu ya Israheli ubabaze ngo mwafashwe ryari atorate sinarya Yesu ubabaze ngo mwafashwe ryari komeruka munyubaha mwaje gufatwa ryari kuburyo musigaye mwarinenetse mushaka kurusha imbaraga umubumbyi iramubwira ngo gende ubabaze ngo mbese nabishatse sinabagira nka Yesu Kristo umwami Imana hari giye mvuga nkumva nubwo waburanyije ariko hahirwa hahirwa soma zaburi igice cya mbere hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi turabivuga ntimubyumve ariko hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi nahagaraye mu nzira y'abanyabyaha ntiyicaye n'abakobanyi nta ngo ahubwe amategeko y'Uwiteka akaba dufite abantu batangiye mu gakiza bigize abana beza amafaranga aje sinakubwira nabo baze kujya gushaka aho Yesu we uzaza Ni kihe kibumbano cyabwiye umubumbyi ngo dore wambumbye nabi ndifuza kumpindura mwafashwe ryari Ni kihe kibumbano cyabwiye umubumbyi kikamubwira ngo wambumbye ese ubundi reka mbabaze Tureka n'ubutinganye tureka n'ibyo byose ko ntarabona umuntu wagiye mu gakinjiro ngavuga ati Imana yandemye ni mugufi ni mu ntere himbaho mbe muremure ko ntarabona ko muhimbira ku matwi mucengezamo utuntu twa santimetero zingahe ko ntarabona washyizemo fera beto ko muhimbira kutuntu mucengezamo twinshinge bazamura hano naho ko ntawe ndabona wagiye mu gakinjira ahantu mu mwintu za akavuga ati ni mu nkubitemo fera betanga mu mukondo muyimanuremo ko ntawe ndabona wagiye ati ni mu nkiremo fera betanga mu gutwi
bintu mwigira nuko abari furi ibintu murima numurengwe ibintu murima numurengwe mana nyagasa ibintu murima numurengwe hari genje amuka nkumva numurengwe ko nta urajya mugacinjiro ngavuga ati iki kibuno cyanjye ni kinini kandi ndashaka kabuno gato munchishizo ponceze ko nta urajyayo mugahimbira gusa kuko uvuga ngo ni dutoya ngo murashaka gushyira ibikawucu nzajya mbibabwira mu byanga ariko mu byumve kandi ngicyanjye nuko karaba nkigendera aho uzamba nuzambora mukuri ko nta urajya mugacinjiro cyangwa ngo urese naka hano muri Kigali wajya muri ka kandi kiwanya aho ngaho hamwe bacuruza za okazio kabwiye uti nta okazio ya ferabeto mufite anura mumena ho be cyakoza mwaragaragaye sha nzababwira nitahire njye aho njya ndahazi nzajya mwijuru nciye mu rupfu nciye mu mva mutagira ngo amakuru njye sinyafite ndabizi ko nzapfa mbere yuko njya mwijuru data urupfu yaruhinduye irembo sindutinya namba na gato ndabizi ko umuntu wapfuye arabura ibyo rombi ndi kubabwira mbizi neza niyo mpamvu mbaye nshishije makiya nshishije bugufi ahubwo nje kugukebura wizamura intugu nta kibumbano kiruta umubumbyi nibibaho n'ahantu na hamwe waburi imana y'amaboko yatagusumira naregize imbwira ibintu ku diaspora nzagaruka ku diaspora mu diaspora kwihumura sha ubuteretseho neza mu minsi iri imbere nzasana message yawe ba diaspora imana ibavanye za nyamasheke na nyamagabe epfiriya muri nshiri muri tumva ingoma mwarirwaga mu mirima y'ibijumba mugiye hanze murariye muranyweye ye baba we cyendo mbariza abinzu ya Israheli nehe waburi simana itageza amaboko mu mahanga yose abakora ibyo gukiranuka imana irabemera hanyuma nawe uri kwihesha amahoro ngo ari konga ibera n'iryanjye ngo nashyira tatuwaje nzabaza babo ndashaka kuzagenda nkatondeka ibyanditswe byose nkabizana hano kaza nkabereka ko atari amaranga mutima mba nivugira pira hari byanditswe ko na tatuwaje ari icyaha ndashimira imana sinjya nibagirwa umunsi nabaga mu gatenga ubwo barabyumva hano nabaga mu haraye fo mu njamena ukasa hano kurafiya gutyo gakatano ruganda rwa ana we hari umuma nari mfite umushuti wanjye ufite agakobwa k'inshuti yanjye twari aho yesu we yakoraga tatu za fraud kura nyine batera tatu waje mu ngo umwana twari kuru nyine ntago ibigare biba byoroshye niyo mpamvu njya nsengera umuntu wese ugira ikigare noneho warari gukurikira kuyitera ndongo yari kuva ku kameza nge nkakurikiraho yararyamye ku kameza ndi bukurikireho nishyize mbese nuvuga ndi nashyiraho icyaha nzabiba kubita nziza nkuru nzaziba tujya kumba twuhura ngo polisi zaciye ku irembo twe tunyerera duca mu gikari twinuka nari njye njyamvuga ntari kuwiteka ntiwarakoze ibaze nk'iyo mba ndi nk'umuvuga butumwa mfite nk'inzoka ahangaha ateka agatambaro ariko hano inzoka ikajya igaragara oje abyumvishije mvuga nti hano nari kukubita ijanja byari bigezweho ku mugongo nkashyiraho ibyo bita sex back byari biriho rero turashimira imana y'amahoro yatwemereye reka nkubwire ngo nta kibumbano nta n'umubumbyi nta kibumbano cyarusa umubumbyi ibyo mwigira n'umurengwe batuze bamba barireba bakajya nko mu gaci kutarajya mu gacinjiro iyo mvuga mu gacinjiro ni ahantu nabonye haba imashini zibaza haba byose ni ahantu nabonye haba imashini zibaza kuko imashini baza wagenda kuvuga ati ribera ni rinini rimeze nk'iryonyeje ikihebe ati ni muringabanyirize ko nta urakinajyayo ko mukinira kuri utwo tuntu tworoheje uvuga ati ndashaka nyashi ukagenda bakabaga inda bakayegeranya n'umugongo ndashaka iki buretse gati imana iraje imibirije kuyibyinamo yewe rero buriya mvuga ibi bobo wenda nanagana ku musozo iri jambo niba warunkurikiye uryumve neza nta kibumbano kiruta umubumbyi kandi cyiza cy'umubumbyi yabishatse arongera agakandakanda akakujanjura cyangwa akakijanjura akajanjura agahindura ubusa akongera akabumba igishya mana yakwigizaho ikarera umwana wawe agakura akaza agaragara mu cyuho cyawe ubuse nkukubita inkuru za Dawidi Dawidi yabwiye imana ati yababaye ati nzakubakiriza urabyumvise sha nukuri imana imuhana mezire rwose pe rwose uranyumvishije ariko igihe cyo kubaka inzu y'imana kigeze imana imurebye imusuzumye irebye umuntu ugiye kuyubakira inzu isanga yarwanye intambara nyinshi amaraso yuzuye ibiganza aravuga ati Dawidi we oya warakoze mu gihe cyawe warakoze ako reka wigireyo ahubwo umuhungu wawe Salomo urakumvisha ako kantu rero imana ishobora kukwigizayo ishobora kukwigizayo ikarera umwana wawe akaba ari uzahagarara mu cyimbo cyawe bidakuyeho ko nawe ibyo wakoze ibizirikana irazirikana zizamubwira uko zirikana yasaba umugisha niba wari utannye twavugaga iby'ubutinganyi ibyo twatangiriyeho umenye ngo ni icyaha imana yanga ukuyeho ko muri karitsiye ntawe ukubwira ngo ntabwo byemewe menya ngo dore ngiki ntabwo kibyemera
harundi rubanza simanza nciye siki dushimiye imana yagiye dutarura tutaragera kure ariko nawe warugeze kure ndaguhumurije nta hano maboko y'imana atagera nawe ufuza gusengerwa turagusengiye ngo izina rya Simani kugirire neza mbese buri muntu wese mu rwe ruhande uzirikane ko utaremera kuruta ikintu kikwikoreye nta kibumbano cyagira intoki zirenze iz'umubumbyi imana yongere kwagarukeho Sandra Imani gumugisha hari umuririmbyi menya ari ADEPR korari ya paruwasi ya Kinyabuze ngo rondereze ubusa bukimara umubiri n'ubusa uzabura kudakorera uwiteka ukiriho ni ukwihemukira umubiri burandi dushaka kuvugaho bizangarura kudakorera uwiteka ukiriho ni ukunyagwa zigahera Bobo uzi umubiri ejo muri sinarwaye malariya uzi ko igisebe kidatinya kuza hano Uziko igiheri niyo abafite isura nziza gute ujya kwano kabona cyiteretse cyaje cyaja aha abantu bose bakire ntago cyajya kukibuno cyangwa kwitako kuko nta muntu uri burebeye kiraza cyikitereka mu isura umubiri ni nguvugaho ego Yesu Sandra Imani guhumugisha nge ntacyo ndenza nani cyo mvuga ahubwo dusengere twitahira kuri data wa twese mwiza kandi uri umukozi mwiza w'umuhanga tugushimiye uko waturemye n'uko watubumbye nibyo wabonaga ko bikubahishije Niwe waremye abavugurema n'ibiragi bafite umuga bwo kutavuga kandi byose maso yabigaragara neza turagushimiye kwa twemere kuba hano hantu umuntu wese warudukurikiye nahabwa umugisha kandi uwugize umutima uciye bugufi akiyumvisha neza ko akongera kumva neza ko ari ikibumbano kaba umubumbye reka umwagurira imbago kandi amarembo ye yugururwe mu izina rya Yesu amen amen